Kera habayeho umugabo akitwa Ruhuga wa Ndagije, akaba umutunzi cyane. Yari atunze ubushyo bw'inka n'intama nyinshi ariko adafite abana. Yari afite inshuti ye magara bakuzura cyane bakagendererana. Ruhuga wa Ndagije yagenderera inshuti ye bakanywa, bakivuga, bagaseka ariko Ruhuga we ntiyasekaga na rimwe. Iyo nshuti ye nayo yaba yamugendereye nanone bagaseka, bakishima, Ruhuga we ntaseke agaceceka, maze bikababaza inshuti ye cyane. Hashize iminsi myinshi inshuti ye iramubwira iti: "Twaruzuye kuva kera, ariko untera agahinda, kuko ngushimisha nkaguha n'inka ukarenga ntuseke. Naba naje iwawe bikaba kwa kundi nabwo ntuseke. Ati none iyo ngeso yawe igiye kuzaduteranya twangane." Ruhuga wa Ndagije aramusubiza ati: "Shaka inzoga nanjye nshake indi, maze tujye ahiherereye ha hantu hatava izuba, maze nkubwire ikimbabaje." Inzoga barazishaka bajya ahantu hatava izuba. Ruhuga ati: "Umva ikintu gihora kimbabaje, ni uko ntunze inka n'ibintu byinshi ariko singire urubyaro." Inshuti ye iramubwira iti: "Urashaka inzoga nziza maze tuzajye kwa Mashira ya Sebagabo kuraguza, agahinda ufite kazashire." Ruhuga ashaka inzoga nziza, amaze kuzibona arazikoreza baragenda. Ngo bagere ku musozi wo hakurya yo kwa Mashira, bahasanga umukobwa w'imazi ya Magoma, akaba mushiki wa Mashira. Akibabona arababaza ati: "Murajya he mwa bagabo mwe?" Bati: "Hari aho tujya." Ati: "Nimunsogongeze kuri izo nzoga, kandi ndabiruzi nta handi mugiye hatari kuri iyo nyana y'imbwa Mashira. Niho muzijyanye mujya kumuraguzaho. Agiye ngo gupfusha umwana w'umukobwa kandi arahisha n'urugo." Baragenda bataragera kwa Mashira bacumbikaho. Bukeye inzoga barazisiga baragenda no kwa Mashira bajyanywe no kubanza kumutata. Bahingutse mu marembo Mashira ati: "Murajya he n'iriya mbwakazi y'agakobwa yantutse, igiye gutwara inda y'indaro?" Ati: "Nimuzisubiraneyo ndanze kubaragurira nagenda baragurire." Basubira inyuma basanga wa mukobwa. Bagezeyo baramubwira ngo nabaragurire uwo bari basanze yanze kubaragurira. Impazi ya Magoma aza kumenya ko musaza we yamututse ngo azatwara inda y'indaro. Bamuha izo nzoga arazinywa, arangije abwira Ruhuga wa Ndagije ati: "Untambire inda y'indaro ngutambire iyo kubyara." Ruhuga wa Ndagije arongora Impazi ya Magoma, amutambira inda y'indaro, undi amutambira iyo kubyara. Inzoga zari zisigaye z'ibice, dore ko zose Impazi ya Magoma yari yagiye azinywaho. Abwira Ruhuga ngo naziteranyirize hamwe, maze azikoreze agende azisembuze izindi, aziturire, ngo azatekeshe n'ibishyimbo bashyiremo amavuta n'umunyu, kandi akanishe n'inkanda nziza n'umweko wayo. Ashake n'ubutega bwiza bw'igikaka, azabijyane nk'umuntu ujya ibwami, kandi ngo azanyure mu ishyamba ngo azahasanga agakecuru kari nyirasenge. Ati: "Uzicisheyo nk'ujya gusaba igishirira." Amuragurira ko ako gakecuru ari nyirasenge se yahemukiye kamubujije kubyara. Ati: "Uragashyira ibyo bintu byose nkubwiye gushaka." Nuko umuhungu muzima ajya kubishaka, amaze kubibona aragenda n'aho ka gakecuru kari kari, arabicumbikisha aca ajya gushaka igishirira. Agakecuru karamubaza kati: "Aha hantu hagerejwe n'iki ko nta muntu wundi uhaza?" Ruhuga ati: "Nabonye akayira mbona n'umwotsi mbona ko hari abantu bahatuye." Arakomeza aganiriza agakecuru, arakabaza ati: "Muri iri shyamba wahaje ute?" Agakecuru kati: "Ni umuruho wahanzanye maze gupfakara. Musaza wanjye yanze kunyubakira, ncaho niyizira muri iri shyamba ndahatura." Nuko ahamagaza amata aha abana, ahamagaza n'inzoga azitura ka gakecuru. Ahamagaza ibishyimbo aha abana bararya birabashimisha. Ariko ka gakecuru ko atazi ko bagira icyo bapfana. Nuko agakecuru kamaze guhaga, kabonye n'ibyo kagiriwe byose n'umunyarwanda, kati: "Yuuu, katubonye umunyarwanda ngo andutire Ruhuga wa Ndagije." Kati: "Ruhuga wa Ndagije ntakabyare ntagaheke." Undi aramubwira ati: "Erega niwe jyewe uvuma." Kati: "Ye, enda ibiri ibyawe sinamenye ko ari wowe." Kikuramo ya nkanda n'ubutega karabimuhereza. Ruhuga ahendahenda agakecuru ati: "Mukecuru sinari nkuzi, n'ibyo bakugiriraga nari ntarabaho." Ati: "None nje kugutarura no kukuvana muri iri shyamba ngo njye kukubakira." Agakecuru karacururuka kati: "Ubwo uri umwana wanjye enda ubone icyo unkorera, nugikora ndamenya ko nkunze." Kati: "Yenda karaba uze urye zino mboga." Undi arazirya, arangije barahaguruka n'abana bakarabajyana. Bageze mu nzira agakecuru kati: "Uzabyare uheke mwana wanjye." Bageze iwabo yubakira nyirasenge amuha n'ibintu. Umugore wa Ruhuga wa Ndagije arasama, arabyara abahungu n'abakobwa. Baranezerwa, na ya nshuti ye yaza noneho bakizihiza ibirori, bagaseka, bakabyina. Si njye wahera, hahera umugani. Ndakwinginze kora subscribe, ulayikinge, niba video wayikunze unayisharinge. Ushobora kuduha igitekerezo muri comment. Umusanzu wanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, Nyagasani abarinde, naho ubutaha.